Singirango ni match y'ikipe ya Rayon Sports imaze kunganya n'ikipe twagurira igitego kimwe kuri kimwe mu kino wa gatatu wa gishuti mwayibonye gute? Eme ngewe ikipe uko nyibonye nitwa Mahirwe Jean Rodin mu murenge wa Gahanga. Nazanye n'umwana ngitujeje kureba ikipe ariko ikipe ikeneye umwataka. Ikipe iri hasiraniwe cyane. Ikipe ubonye nta kirimo. Nta kintu kirimo na intango yagera mu matsinda rwose nta nahantu yagera. Ahirwaye cyane ubona ni hehe? Ahantirwaye cyane nta bakinyi b'imbere. Abakinyi bakena ku myanya y'imbere kuri attack. Nyira mugande batuzaniye. No hagati naho ubona ko bakiri hasi nta kuraje bakinyi baragira kabisa. Charles Bari. Ntaga meze neza. Kumuje shwanyaguza. Yaba ngiye shwanyaguza kicinjira sa Dieu sante. Nukuri ku Imana ngiye ndababaye. Kubananganya naba bana. Urumva abana batarya isambaza. Bakaza kumwe ngo baraganya na Sport. Ndababaye cyane. Nabakinyi fite ngiye nkeneye ruvumbu. Akaza hano hagati. Urabona nka ruvumbu ari kumwe n'uwa mutipe w'umuzungu Yusefu. Zibyo bakumvikana ariko bana batipe bari nabo nda bafite kabisa bambabara shwanyaguze kuri sport kandi kanyenyeri nta kibazo n'ubure ku Imana je mu gitondo je nitwa rutabura kinyari yasi mahembe kuva gikondo ariko njewe mache mbonyi na makuru numvise kare mu gitondo yemo mu rugo rw'imikino Sport bavuze ko ikene mwataka natwe niko tubibona kandi none akari kabazo gahari muri defense ara makosa ya defense rebe kuntu badushega tukakagwirirana ni na penalty ira penalty ni mu nikosa y'umu defense ariko muri makeya ikintu dukire twegera nka Sport umwataka n'umwataka atake de poeta n'umwataka ukora finishing yego urakoze munyamakuru ikipe Rayon Sports uko nayibonye banyita umurewe Venus Stars mu miduha ni ukuvuga ngo tukeneye abataka babiri badahusha imbere y'izamu kandi urabona nk'uko ubibona nawe nk'umunyamakuru umutoza aracyahuzagurika mu gupanga ikipe yaba muri defanseri yaba mu bataka Yusefu aracyahuzagurika n'abandi bafatanyije niyo mpamvu rero nkatwe tuba twishyuye imikino ya gicuti tutitaye ku mafaranga tuje kureba umupira mwiza ntabwo twakagwe kubatunganya na Gorilla ejo bundi kuri Vitano nari mare na mupira nabonye nahanga kuri Gorilla na mupira mbonye ngira ngo nawe wabyiboneye hanga mu bakomya amashyi ni bakeya abareye turababaye kuri Rayon Sports de murashaka kuba bahahindutse iki kugira ngo muze muri tayari muvuga muti yabe inyuma nake dufite yabe imbere nake dufite niyo mpamvu tsara nk'umutoza mu buhanga bwe afite agomba gutegeka umuyobozi wa Rayon Sports akagura abataka umudefensere si nyaka yuko tumukeneye cyane ahubwo ikibazo gisigaye ni ukubapanga ariko ikipe iri hasi ahagati nawe dufite ikibazo ndeko nawe aracyahuzagurira ariko dukeneye umwe abataka babiri ni ukuri bagira icyo bahindura urakoze cyane nitwa Abdul guturuka Nyabugogo mu Gatsata nanjye kuntu mbibonye kuntu match imeze umutoza wenda ni amayeri ye nk'umuntu w'abazungu buriya turabuba wenda nabonye abakinyi ikipe yabanjemo wabonye ko defense yari yowe na Gasongo nge na Imana na Mitima bakinye neza n'ikipe yabanje bakinye neza haboraga umwataka kabisa wabonaga ko nomero 9 twayibuze na baro zagaragaye imbere z'amuni nyinshi ni ukuvuga ngo urabona ko Yusenu ni ukuvuga ngo Yusenu we rwose urabona ko Yusefu yamuhaye amabaro ikigaragara okazo zabonetse tuba dufite umwataka tuba dufite nk'ibitego bine ku busa ariko twera ngo dushimishwe n'ubwo ari match ya gishuti twe tuba dushaka ngo dutsidore dutsinda ikipe itsinda rero nk'uko tugiye kujya mu matsinda dushaka badushakira abakinyi batatu badushakira bataka nomero 9 nomero witi icyaye kabisa ebana aruvumbu nuko bavuze igitekerezo perezida yavuze ngo aramushaka koko ndasaba kapiteni retired ko yatuzanira aruvumbu n'umwataka nomero 9 wawe nduhuna wone imbere y'izamu wawe rudahusha urabona ko gose kabisa attaque de point ariko kuri rede dukeneye umwataka nituzana tuje kureba Yusenu prezida nimba bashaka yuko bivuga nitwa Jabayimana Jean Pierre jewe uko mbibona nta kirapfa kubera ko umutoza wacu ntara do 11 biwe afata ikipe ya mbere akareba mwa bakinyi uko azabapanga nuko azatora mu 11 yakongera gashyiramo ikipe ya kabiri ubashyizemo ikipe eshatu
nje uko mbibona arimo arareba ngo iyi kipe yanjye 11 nayikora gute ikindi kiyongera yego ikipe ya mbere ya kabiri n'iya gatatu havamwe abantu 11 kandi bakaba ari beza cyane kandi uko mbibona ni taktika y'umutoza iyi kipe ya Gorilla tuzakina ku mukino wa kabiri ese urajya kuyigaragariza yose ukuri bakwige twe twabize twanababonye ariko umutoza waracya arabizi neza ku ikipe ryo zakina yo ku munsi wa kabiri abakinyi babonye ko bakinnye nka nk'uyu mu Charles Bare nka uyu nani uyifunge faso wabonye ko bakinnye umwanya muto ajya kubicaza suko atabizi aziko yeje yatsimbuye kandi arongera aragenda subirayo ntago byabananiye bakinaga nka nkuriya mwataka twamubonye ashoboye gutera yateye mwizamu kenshi n'ubwego yaba yanahushije cyangwa yagiye ariko nta wavuga ngo ntago ari umwataka ariko ikiriho namara kugira 11 beza hano barimo bakina yego bakeneye basimbura abo basimbura rero babiri ntacyo byarumva niyo ngoyo ikipe dufana urabona umutoza nago yagize uruhare muri recrutement niyo mpamvu agihuzagurika hari abakinnyi barokirise umutoza atifuzaga niyo mpamvu bamuha nk'abakinnyi nka bane akabarokirita aterekemo nk'abane be abataka babiri uwukina hagati umwe n'abadefanseri babiri ikipe izamera neza murakoze cyane njye nitwa Nkunda Jean de Dieu ariko ndababaye cyane kuko njye ndebye zino match ebyiri zose naretse akazi ndavuga ngiye reka ngiye kureba ikipe yanjye ariko nakubeshye ntabwo birimo binshimisha urabona habura iki sasa ngiye kintu mbona kibura nibadufatire nimero 8 ubasha bashake nimero 8 ubasha nibarangiza batugurira umwataka umwe nyine utsinda pana bino bintu bya Eseno bamuha barakikanga ni icyo kintu dushaka naho ubundi ikipe ngiye ndabona nta kibazo ntarirarenga urabona bihagije kumuzamu nawo harimo akaduta ariko ikizere buriya njyewe mfite ikizere mfite nuko inyuma hari Adolphe burya Adolphe ashaka gukora imyitozo aba bose nta n'umwe wamufatana izamu yego murakoze cyane sobwo gusa munyamakuru iriya ntabwo ariyo kipe yatugeza mu matsinda pe nk'ubu nkanjye byambabaje cyane naturutse igicumbi mu majyaruguru nje kureba ngo ndebe ukuntu byifashe ndebe ukuntu twavuga ngo ikipe ihagaze gute ariko icyo kimbabaza ni kimwe ubuse nimba nta nomero 9 dufite nta zamu dufite ubuse ejo bundi nzaza kuri Rayon Sports nongere ntahe gutya ndumva ari ibintu bimbabaje cyane cyane ikeneye nomero 9 ufite imbaraga igakenera na Gardien naho ubundi no mu matsinda tuzagenda dute tugaruka nibaguma kuri murakoze cyane murakoze murakoze